Aha muyobo ngiki cya gisambo nakubwira. Dore imyenda yawe. Ndafashwe. Nzabuvamo ryari koko? Burangoye ndaburara nkabwirirwa nzarira kunyicana umwana se nzabigenza ni koko? Sonia mwana wanjye, Sonia ngwino hano tuganire. Bukeye mwana wanjye, ushaka kuza kwicara hano tukaganira. Tuganire iminsi yatubereye mibi, twahuye n'amaso y'abashinyaguzi. Mama wabyutse kare ndi kuryama nkabura ibitotsi. Kwibaza ukuntu uzabona ibyo uzajya urya byaranyobeye. Mama inzara iranyishe pe, kumva inzara inyishe. Nagira ngo ngutume kuri papa wawe. Genda umubwire aduhe imbabazi, turebe ko twasubira mu rugo kuko ubuzima buragoye. Ubuzima burangoye cyane, kubura ibyo kurya, koza ibyombo ntari mbimenyereye, noneho akarusho twabuze ibyo kurya, inzara irenda kutwica. Mwana kumva ari ukuntu byagenda. Ubu kuko uragira impuhwe. Nzi ikintu uriya mugabo naba naramukoreye byatuma ataduha imbabazi. Oya mwana w'inzara iratwishe, akifuza kujya kubwira papa wawe akatubabarira. Inzara iratwishe. Wirira, ndaza kujya kumureba bimusabe ndamwinginga Imana itubabarire. Ntabwo tubona umuntu uduha ibyo kurya, wenda we mbere yajyaga kumva. Genda umubwire ko tubayeho nabi, kubera ko ubuzima butugora. Mama ntabwo simbizi. Ayo majwi numvise y'abantu batabaza ntiwabona ari ba babyeyi naracumbikiye. Kambwire mbarengere, wabona inzara yabishe, wabona uriya mubyeyi inzara yamwishe. Yanjye we nta mubyeyi koko. Sonia mwaramutse mute? Yo mwaramukanye Imana. Sonia mwaramutse. Yo nimukomere, numvise amajwi yanyu muri mutabaza murira byagenze gute? Yo mama Sonia urashonje baba we. Mama Sonia nanjye reka nta kintu mfite mu iyi minsi, nari mbazaniye utujumba kugira ngo murebe urebe ukuntu waba utekeye umwana mube murya. Dore ni ukuri mwaronga mugateka. Urakoze. Ye baba we, none se ihangane ihangane Soni. Rero ndabona ibi bintu bitazavamo. Ni ukuri njyewe nari ntekereje ngo mugire inama rwose ubiganire na Sonia, mugerageze mutere intambwe musabe imbabazi. Narabigerageje, nari ndi kubwira umwana wanjye ngo ajye kubwira papa we aduhe imbabazi. Ni ukuri birakwiriye, ubu buzima ntabwo mwabusazira. Niba ataziduha simbizi. Ko yarazibaha nawe ni umuntu. Ariko natanaziduha nawe uzangire, ubuzima bumereye nabi. Oya niteguye kubafasha ni ukuri nk'uko nabafashije. Imbabazi azazibaha, mukomere Sonia, ukomere wumvire mama, uze kujya kureba papa hanyuma umusabe imbabazi. Umusabe imbabazi uciye bugufi, ntugaragaze umubanuze amahane, muteke murebe ukuntu mwamara guteka mukarya mukagira imbaraga, ubundi uze kujya kwa papa wawe. Aba Yesu bishimira izina rye ryiza. Nubwo nagihumeka kubw'ingaruka zo guhemuka nkakureka, ariko ni nk'impanuka kubw'urwo ngukunda rutagira umupaka. Ese mere kuri kunkura muri mood bimeze bite? Musore kuririmba indirimbo z'isi gusa azi Imana uzi? Nta birenze mere. Mbese Imana ntabwo uyizi? Imana ndayizi, urayemera? Ndayemera. Musore Imana yakuntumye. Imana yanyibutse se? Ni byiza cyane. Nyamara ujye wumva ijambo ry'Imana kandi urikurikize. Amen. Rero Imana yanyeretse ko ugiye gupfa. Ugiye gupfa? Ukwezi kumwe. Eka winyanga. Ibyo wikore wigize, ibyo ubamo. Ibyo mbamo si biki yakoreye. Ko nkubonye ibyo ukoze ko mbibonye wakwihana. Njye se ko nari ndi kurapa hari ibirenze. N'ubu nabisubiramo. Ariko hari ikindi kintu Imana yanyeretse. Wemeye twibanira ukaba umugabo wanjye ntabwo wapfa. Ibyo niyereka Imana. Ariko abahanuzi b'ino minsi mugira fu. Wemera Imana se? Uba wacomye tu. Oya, njye ndasenga. None se urasenga Imana yakweretse ko nimba umugabo wawe aribwo iragukuriraho urupfu kandi ni ukuri tukazatura muri Kigali tukagira ama etage n'amamodoka. Zimbera ahubwo reka nkubwire niba utumviye Imana ntabwo urapfa nyuma y'ukwezi. Nta mana ufite, ni shitani wagutumye. Urabupfuye. Ubona umuntu agenda kandi utanamuzi turiya n'ikigwari kandi ari intwari. Uzongera kunseka. Imana n'umwibuka se. Imana wa mujamani wari ufite ubwanwa ni materiel y'agacishamo isizo. Wa murara wa mani wari ibyage bya danje. Imana asigaye aryoshye afite umugore Imana yashatse umugore ufite ifungo. Yakoresheje irebanga se mana. Cyane bya Yesu subizi ko mani kiriya kijama cyakundaga kwinjirira bya danje. Ufite inzu se? Mbere yari ayifite bro. Habimana ndumva aryoshye. None se ubu ari he muri no minsi? Ahubwo byaje kuzamo agato. Barabyaye n'umupeti mani bamwita Soni. Ahubwo ikintu yaje baramubyaranye se? Yaje kugambanira umusheri wateretaga ku kabebe. Ni ukuvuga ngo se Habimana yababyaye umwana akaba angana kuriya cyangwa wenda yasanze umumera. Ntabwo napfa kubimenya fresh. Ahubwo ukuntu byaje kugenda ubu ngubu ari guhigwa bro. Yakoze iki se? Nyine bagambaniye umusheri wako kabebe. Uko biri gukoza ku kabebe nako uwo mumeri yinjiriye. Baramwishe mani ubu kuri biri kubahizwa bya. Oh mani, ko nta kundi nyine urumva ariko yari yikuye amata ku munwa mani. Shaba Imana nta kundi mani niko yari ameze bya hatari. Umva se nanjye guhe map mani. Uzi ko ndi kuzamuka mu kanya, ndi kwiterera imirongo nk'uko duhuye. Muye n'ikibebe. Ikibebe gikuze. Uzi ko kimanuriye mani. Gifite ifungo se basi. Ifungo se ndabizi mani ngiye ko kinyimanuriye. Wasanga ugoswe kandi nawe ujye unyumviye wasanga ugiye kugutwa. Wewe se wafatiyeho si ni nyuma ahangaha niho uri kujya. Basanga kamureke mani tuzahuza fresh. Wenda cyagutamo ngewe ibyo sinishoboreye. Ntabwo mbizi nubwo yaba yarantaye ariko ni umugabo wanjye. Umugabo wanjye yapfuye. Uriya muntu si wibye imyenda yashize. Umujura ushatse sinamufata. Soni ubu ntubireba koko ubuzima bwarankubise pe. Sibyo? Urabona nambaye n'imyenda icitse. Uhitamo kwiba abantu. Nanjye ntabwo ari njyewe pe, ni ubuzima ni gatebe gatoki. Sibyo? None ndashaka gusaba akantu kamwe konyine. Kansabe, gira vuba kansabe. Reka nzagusura iwanyu mu rugo tubiganire, sibyo? Uzaze. Uzaze nta kibazo. Urakoze cyane. Urabeho. Urabeho. Nabwiraga yuko hari umuntu bagambaniye, nawe urabizi amakuru ajya kugeraho muri quartier ugende uyashake. Njye ntabwo ndi umunyamakuru. Wa musore urambwira ukuntu umugabo wanjye yapfuye ahubwo ndagukurikirana mu buyobozi nawe urabimbwira wasanga ari wowe ubifitemo uruhare. Mana yanjye we usa umugabo wanjye ndamenya ndamukura hehe koko. Kari agakobwa bari kunyereka, akobwa ndi kubona kari kuza hano ni kande ndi kubona. Umurokore kandi kureba papa. Yesu, none se nawe asigaye ajya mu bapfumu umuhanuzi twemera kanze bibintu. Uragira icyo yereka aho ngaho urahita upfa. Uragira icyo yereka aho ngaho ushobora gukora ikintu. Nibyo magana babyeyi. Uri kuvuga ibiki? Narinje mbagana nashakaga ko mu muti. Umuti ugenda ute? Ni umuti utuma abantu bambuka. Nahuye n'umusore ndamukunda ndimubwira ngo ntabyumvise. Nza wicare aho ngaho, nza wicare. Ubundi nkurikirane ibyawe witonze. Babyeyi nari nkiri kubabwira nashaka ko umuti utuma abagabo bankunda. Hari umugabo mperutse gukunda ndimubwiye mbona ntabyumvise, nagira ngo mumfashe nk'ababyeyi nje ngana. Yego ni umuti wo kugira ngo abagabo bankunde niwo nashakaga. Yego. Nagiye mu by'Imana mbona ntabwo bigenda, narinje mbagana nk'ababyeyi. Umuti. Uyu muti ni uw'abakurambere bansigiye. Ndabona agasore k'agahanzi. Ye nako ngako mubyeyi. Ndebera rwose nako ngako nashakaga. Agasore niko wakunze. Mbona ufite ubwoba bwinshi mudamu. Ariko ndebera rwose nicyo cyanzanye umuti kuko ndagakunda. Uri umudamu cyangwa uri umugore? Uri umukobwa. Hano mfite umuti. Uyu muti urawureba? Ndawureba. Uyu muti witwa Mukunde. Yego. Uyu muti uzajya ugenda uwisige. Yego. Numara kuwisiga bazahita bagukunda. Ye, murakoze babyeyi. Ye, murakoze. Hano hari urukwavu. N'urukwavu urarureba? Ndarubona. Uru rukwavu nzajya ngohereza kuri buri musore wese. Yego. Uzajya ukunda. Uko urureba rero, yego, uzajya ugira ubwenge nk'ubwa Bakame. Yego, urakoze mubyeyi. Uranyumva? Ndabyumva rwose mubyeyi. Ngiye kukubwira ijambo. Umubyeyi nguteze yombi. Ndagira ngo uzane ihene mu minsi 3. Yego. Uri kunyumva? Ndakumva mubyeyi. Nuramuka utayizanye uzahita upfa. Uhaye iminsi ingahe? 3. Kandi ndimo ndakubwira. Yego. Uti iyi nyoni urayireba? Ndayireba mubyeyi. Iyi nyoni irakureba ahantu ujya hose. Yego mubyeyi. Uneze ayo matwi yawe? Ndakumva. Kandi ibyo nkubwiye byose ugenda ubikore. Yego. Ngaho rero komeza inzira yawe. Komeza. Nuko mbare rimwe bagiye Ngiye kureba papa. Ngiye kureba papa? Ngiye kureba papa? Yego, ko wikanze? Ndikanze. Kubera iki? Ugiye kumureba he Soni? Ngiye kumureba hariya mu rugo. Soni amakuru ya papa ntabwo yazi? Ntayo nzi. Soni ubu tuvugana mvuye kuri polisi. Kuri polisi ukora iki? Mvuye gukurikirana ibijyanye n'urupfu rwa Safari. Iki? Iby'urupfu rwa Safari kandi biravugwa yuko papa wawe yabigizemo uruhare. Mana we. Oya Sonia no. Oya hagarara. Sonia no ceceka. Ceceka tuza. Sonia ihangane. Ihangane wirira abanzi yumve. Sonia komera. Ndabizi ko Safari wamukundaga ariko komera. None se papa yaba yarabikoreye iki? Kamera zo ku muhanda ziragaragaza papa wawe ko yabigizemo uruhare. Ndetse turacyari no mu iperereza ryo kumenya abandi baba barafatanyije. Komera wirira. Komera turacyari mu iperereza. Yaba ari umurambo wa Safari, yaba ari ababigizemo uruhare. Turacyari mu iperereza ntabwo nta numwe twe twamenye ahantu. N'uwo murambo nturaboneka. Mwanyumvira. Komera, komera Sonia, komera. Ahubwo reka tugende tujye kuri mama kugira ngo nawe mufashe kubimwumvisha. Ko naho ndabona bitoroshye kugira ngo byumve. Reka nze testing wa muti wanjye ko wakoze. Ko tuburanyeze? Sha ndahari. Nanaguhamagara mufata telefone. Ni akazi kenshi pe. Ariko ndahari. Ndakubuze kandi ubushize nari nakubwiye gahunda nshaka nawe umbwira kuri busy. Nyine urabona nari nanakubuze. Ubu none nizere ko uzajya ufata telefone. Ahubwo utinze kujya umpamagara. Ni pe. Ndahita nguhamagara mu kanya. Ariko ndabona usigaye uri na mwiza. Pe, usigaye umeze neza. Ahubwo si ubu ewe. Usigaye uri na keza apucyuri. Ariko reka ubuse wari ugiye? Ngiye hano hakurya. Hano hakurya? Ubuse urageraho n'amaguru? Oya. Ntuzongere kujya ugenda n'amaguru. Ujye umpamagara reka nze nguhe agatike. Ubundi ugende ubundi utaha ujye umpamagara nguhe agatike. Kuko ukuntu usigaye umeze ntabwo uri uwo kugenda n'amaguru pe. Oya. Atazajya n'ibindi birura bikubona rega hanze aha byarakanuye. Kanywa agatike uhite utega akamoto vuba vuba wiruke. Dore nayo yonyine nari nsigaranye kanyaguhe yose. Enda ariko sinzongeye enda. Ni nayo yonyine nari nsigaranye dore n'imifuka isigaye yera dore. Dore genda ariko ubutaha ujye umpamagara umbwire ko ugiye kugenda ngo agatike. Nzajya nguhamagara. Dore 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 dore. Sha rubanda we, ewega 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 we. Ewega. Kuva iki gihe uretse. Wa muti w'umupfumu uzi ko wakoze. Ye baba we, ahubwo uriya musore ntari buncike. Ubu ndamusaba noneho azaze kunsura. Ansure ndi mu cyumba. Kuko umuti wakoze.